kanongere mbasuse mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwe bimwese dukomeje kugenda tubara mu makuru n'ibiganiro bya Sports Reporter a Media tubagezaho amakuru menshi atandukanye by'umwihariko amakuru abakomeje kugenda avugwa muri ekipe ya APR Football Club muri aka kanya ni ikiganiro ngiye kukugizaho gishobora kuza kuba kirekire cyangwa se n'ikibe kirekire gusa ni ikiganiro gishamikiye ku byaraye bibaye mu ijoro ryo kwa kabiri ubwo APR yanganyaga na ekipe ya Bugesera Football Club igitego cyebanye kuri kimwe. Muri aka kanya ndakwifashisha ibitangazamakuru bibiri bitandukanye tuza kurebera hamwe nze kubyifashisha ndabikotinga ndetse nakoreshe amwe mu magambo byagiye ubwabyo bitangaza kugira ngo tubere hamwe na ibitekerezo byanyu kuri ekipe ya APR Football Club muri rusange. Tugiye kureba hamwe ese koko muri ekipe ya APR Football Club ikibazo ni abakinnyi, ikibazo ni ubuyobozi cyangwa se ikibazo ni umutoza Thierry Frogère. Ibyo byose nibyo tugiye kurebera hamwe ubundi nkagwereza idonido namwe iki kiganiro mukaza kumperezamo ibitekerezo ubwo turavuga ni update ndende tuza gukomoza kuri ekipe ya APR Football Club kabisa. Ubwo rero nkubwira ni utarakora subscribe nawe tubanye bwa mbere kandi namwe mudukurikira muri hanze rwose ads mujye muzireba kugira ngo natwe tubone uburyo tubyinjizamo ndetse tunarebe ibiceri bitandukanye cyangwa se twakira nayo mafaranga birumvikana. Urabimenyereye cyane nge nitwa Jean-Pierre Mukama nkugezeho byinshi bitandukanye biba biri kuvugwa muri ekipe ya APR Football Club. Nifashishije ikinyamakuru Isimbi akadomo rwa ni mu nkuru yanditswe na Canisius Kagabo ikaba yaranditswe ku itariki 11 birumvikana ni kuri uyu munsi wo kuwa gatatu z'ukwa 2023 akaba ari inkuru yari ifite title n'ubu wajyaho wenda ku bantu bavuga ngo turababeshya kenshi akenshi dukotinga ibinyamakuru wajya ku Isimbi akadomo rwa nawe kareba iby'iyi nkuru ngiye kuba nkubwira. Umutwe w'inkuru agira uti ese ni abakinnyi badashoboye cyangwa ni umutoza wananiwe gutandukanya amarangamutima n'ubushobozi. Sekendi cyangwa se subtitle iragiye cyangwa se undi mutwe wa kabiri uragira uti imikinire ya APRFC muri iyi minsi yateye benshi kwibaza niba hari ubwo ubushobozi hari niba ari ubwo ubushobozi bw'abakinnyi ifite cyangwa ari ikibazo cy'umutoza wayo mu Fransa Thierry Frogère udashoboye. Mbere y'ikinyamakuru cyakomeza kigera kiti mbere y'uyu mwaka mbere yuko uyu mwaka w'imikino utangira 2023/2024 APRFC yavuye muri gahunda yo gukinisha bene gihugu isubira kuri gahunda yo gukinisha abanyabahanga abakinnyi yaguze iyo wumvaga ibigwi byabo ntawashidikanyaga ku bushobozi bwabo naho niyo batari kwitwa neza mu mikino nyafurika baguriwe ariko itandukaniro muri shampiyona ryari kugaragara. Yaguze abanyakameruni babiri Salomon Banga Binjeme abanyakameruni babiri barimo Salomon Banga Binjeme agura Apam Asongwe Bemoro. Uyu Banga ya Binjeme yabaye kapiteni ikipe y'igihugu ya Kameruni da yacani yarongera igura Tadeyo Ruwanga uyu ni umugande igura umunyasudan Sharaf Erdin Al Abdelrahman Shaibubu hagubagura umurundi Nshimirimana Ismael Pichu umunyanigeria Victor Ombawoma Chukwemeka umunyezamu ukomoka muri Congo Brazzaville Pavel Nzira na Ndikumana Dani ukomoka mu gihugu cy'u Burundi ariko ugomba gukina nk'umunyarwanda. Aba baje biyongera ku ntoranywa z'abanyarwanda ikipe yari isanganywe. Urebye aba bakinnyi bazaniye umutoza wo mu Faransa Thierry Frogère ngo abafashe kugera ku ntego z'ikipe z'ingabo z'igihugu ubwo rero twari tugikomeza tuvuga tuti abakinnyi bazaniwe umutoza bashaka kugera ku ntego ngo bafashe kugera ku ntego z'ikipe y'ingabo z'igihugu muri rusange.
kuri ubu mikinire y'umutoza ikaba ikomeje gutuma abakunzi bayo bafwifata mbapfubye aho badakozwe ibyo kuba ari abakinnyi badashoboye ikipe ifite ahubwo ikibazo kiri mu mutwe ukinisha cyangwa se kiri muri we ukinisha abadakwiriye amaze gutoza imikino 10 y'amarushanwa kongeraho ya gishuta ariko ntarabona 11 be azajya abanza mu kibuga indi nkuragira iti cyangwa se indi titre ikinyamakuru Simbi cyakoresheje ni titre igira iti amaboko atazaguha uyabona mwiramukanya umukino we wa mbere w'irushanwa yatoje ni Ospreay Hope yahuyemo na ekipe ya Rayon Sports tariki ya 12 Kanama 2023 aho Rayon Sports yatsinze APR 3 ku busa ntabwo abantu babitinzeho cyane kuko yari Rayon Sports kandi ikipe afite yari nshya bati ntiramenyerana yakurikijeho umukino w'ijonjo rya CAF Champions League aho yanganyije na Gadit ka muri Somalia yo muri Somalia kimwe kuri kimwe Kigali yaje no kwisezerera aho mu mukino wo kwishyura yatsinze ibitego obi biri kusa nubwo yayiseze ariko ntabwo imikino yanyuze abanyamupira nibyo ipe yanyuze abanyamupira birumvikana aho aho benshi babavaga bati umutoza bitebye nibyo yarakinye yaratsinda nibyo yarakinye yaratsinda ariko ibyo akira akabibura ukareba ukabibura aha byari byatangiye kugaragara ko we na APRC gukorana bishobora kuzagorana dukomereje mu mikino nyafurika yaje kwakira Pyramids ibanganyiriza Kigali aha niho ikipe yakinye ndetse abantu babona umupira mwiza APRC hererekanya yaje gusezererwa mu Misiri itsindwe ibitego bitandatu kuri kimwe nabyo ntibyavuzwe rumwe uburyo ikipe yakinishe yari ipanze gusezererwa yari gusezererwa ariko ibitego yatsinzwe hari ibyo nawe yagizemo uruhare mu mikino ya shampiyona amaze gukina 5 yatsinze mitatanganya 2 niyo yatsinze ijya kurangira nta nkuru benshi bavuga ko ashobora kwishyurwa APRC ibwo no mukino wa APRC yatsinzemo Police kimwe mukino yitwa Dorese yatsinzemo yatsinzwemo na APRC kimwe ku busa Marine banganya 2-2 APRC na Musanze 2 kuri kimwe ndetse inanganya na Bugesera kimwe kuri kimwe ni abakinnyi APRFite badashoboye cyangwa namaranga mutima y'umutoza iki ni ikindi kibazo ikinyamakuru Simbi kibajije Thierry Frogeur ni umutoza utava kwizima cyangwa se uganzwe n'amaranga mutima bigatuma akora amakosa amwe n'amwe ashobora gutuma yatakaza umukino kugeza uyu munsi benshi ntibumva cyangwa ngo babone ubuhanga yabonye muri Nshimiyimana Yunusu nyugarukina mu mutima w'ugugarezi bituma yicaza Benjamin Points akaba ari we akinisha n'umukinnyi wamweretse ko isaha n'isaha yamutsindisha mu gihe cyose yamushyize mu kibuga cyane cyane mu mikino ya Afurika nk'ibitego bitandatu batsinzwe na Pyramide yusesenguye neza usanga uyu mukinnyi yaragize uruhare mu bitego bitatu gusa kumwicaza nta bigozwa ikibazo abantu bibaza ni ikibazo afitanye na myugaro w'umunyakamero ni Salomon Banga kuva yagera mu Rwanda asa nkaho atamwiyumvisemo yatangiye kumukisha ku mukino wa Police aho yagaragaje urwego rwo hejuru imikino ibiri ya Pyramide niwe mukinnyi APRC wari ufite amanota menshi gusa ibi arabirenga muri shampiyona kamwicaza ku ntebe y'abasimbura nkaho yakabaye ariwe yubakiraho ikindi kibazo kibazwa ni umunyakameruni nanone usatira anyuze ku ruhande Apam Asongwe Bemor uburyo yahindutse umuswa kandi nyamara mu ntangiriro ariwe mukinnyi mu bo APRC yaguze wari ku rwego rwo hejuru bamwe mu bakinnyi ba Rayon Sports ntibazamwibagirwa kuri Super Coupe ni umutoza wizirika ku byemezo kuba avuga ko Ramadan yibiza ari umukinnyi mwiza mu bo APRC APRFC ifite ndetse atakaba yakina mu Rwanda byatumye akora ibishoboka byose aramushakishiriza umwanya amukura ku ruhande amushyira inyuma ya rutahizamu nubwo bigaragara ko nta musaruro atanga APRFC ifite ikibazo mu batoza bongerera ingufu bavuga ko iyi kipe ifite ikibazo mu bijyanye n'imbaraga ntiyababeke ko minota 60 ibihagije kugira ngo ibe yarushye n'umutoza wayo Frogeur abyivugiye mu gice cya kabiri baba barushye ni nayo mpamvu kibagora cyane ni ikipe ubona mu gice cya mbere iba igerageza gukina neza ndetse akenshi ibi nibitege itsinda ibitsindisha mu gice ibitsina mu gice cya mbere mu gice cya kabiri ubu ubona abakinnyi barushye ibi nibyo
ibyo ibyo bikaba bigomba kubazwa umutoza wongerera ingufu abakinnyi ukomoka muri Tunisia ari we bita Adel Zarane. Ibyo ngibyo ni biri kuvugwa muri APR Football Club bigendanye no kumutoza Thierry Foger. Hibazwa niba koko ari umutoza udakomeye cyangwa se abakinnyi badakomeye, ubwo namwe muraza kubereza ibitekerezo byanyu twumve mbere yuko nanone akakanya nisunga igitangazamakuru cyangwa se ikinyamakuru igihe gitangaza ko kibaza kiti ndetse kitangaza inkuru mumbabarire gitangaza inkuru ivuga ku buryo cyangwa se kukuntu ubuyobozi bwa PL mu kiganiro bagakoze nyuma ya match y'umukino mu byaganiriweho akaba ari inama yakozwe n'abayobozi b'equipe ya PL Football Club. Mu byaganiriweho hakaba harimo n'umutoza w'ikipe Thierry Foger. Inama yabaye nyuma y'umukino wa Bugesera, ubwo byose tukaba turimo turabigaruka kugira ngo twese twumvikaneho ikintu kimwe, ndetse tuze no kugaruka ku cyo abafana batangarije itangazamakuru. Abayobozi ba PLFC barimo chairman wayo Lieutenant Colonel Richard Classiano wana Uwayezu Jean-François Regis umwungirije bakoze inama nto ku mutoza Thierry Foger nyuma yuko ikipe ingabo inganyije na Bugesera kimwe kuri kimwe mu mukino w'umunsi wa gatandatu wa shampiyona. Gutwanyarukiye ku kinyamakuru igihe naho tureba byinshi bitandukanye cyatangaje. Inyamirambo igitego cyo kwishyura cyatsinzwe na Tuyihimbaze Gilbert ku minota 88 kikaba cyabujije APR intsinzi ari kwihesha amahirwe yo gusatira Musanze ku mwanya wa mbere. Ni APR FC yafunguye amazamu ku minota 17 y'igitego cyinjijwe neza cyane na Vitor Mbaoma n'umutwe ku mupira watsindwe neza na Ishimwe Christian. Ikipe y'ingabo z'igihugu yakinnye nabi igice cya kabiri isatirwa na Bugesera ku buryo byagaragaraga ko buri byagaragariraga buri wese ko kwishyurwa ari ikibazo cy'igihe gusa. Umutoza Thierry Foger yari yatuje kugeza ubwo Tadeu Luanga yaje ku murongo ku minota 76 amubwira ko bari gukina nabi kandi bikwiye ko bakora impinduka. Thierry Foger asubiye kwicara n'umwungiriza we Karim Kuda cyangwa se Kuda Karim abari mu kibuga bakomeza gukina n'abandi bishyushyaga hamwe n'umutoza Dr. Adel Zarane bibaha. Uko kugeza icyo gihe APRC yari yakoze impinduka imwe ku minota 64 mu gice Gilbert asimburwa na Apam Asongwe Bemor. Bugesera mu gihe yari yakoze impinduka ya kabiri ku minota 78 mu gihe APRC yatangiye kurya iminota yategereje umunota 83 kwitonda Arebaka asimburwa na Yannick Bizimana. Izi mpinduka ebyiri ntacyo zahinduye kuri APR Football Club, n'ubundi yakomeje gusatirwa Mbaoma asubira inyuma gushaka imipira kugeza ubwo Tuyihimbaze yishyuraga ndetse yashoboraga gutsindwa n'igitego cya kabiri. Umukino kirangira abayobozi ba APR FC barimo chairman wayo Lieutenant Colonel Richard Karasira n'umwungiriza we Uwayezu Francois Regis bakoze inama nto ubona ko batishimiye umusaruro w'uyu mutoza ndetse baganira ku mukino yewe no ku mutoza Thierry Christian Foger. Kukunganya kwa Perose gukurikiye uburyo imaze iminsi ikina ubona ko imikinire idashamaje ndetse ikaba yarasezerwe muri CAF Champions League inyagiyo na Pyramide bitandatu kuri kimwe nk'uko twagiye tubigarukaho. Umutoza Thierry Foger ashinjwa kutagira abakinnyi 11 beza bahoraho nubwo kuri uyu wa kabiri yari yongeye kubanza mu ikipe yatsinze ya Musanze hagati mu kibuga yubakira kuri Tadeo Luanga n'ibizira Madani ndetse na Ruboneka Jean Bosco naho Mugisha Jibe na kwitonda Rebaka bakina ku uburyo asimbuza atinze yewe n'amahitamo akaba ikibazo nabyo byibazwaho uyu munko kuri uyu mukino. Umukino warangiye iri gushyushya ba myugariro batatu gusa Salomon Banga Benjamin Prince Buregeya ndetse na niyo mugabo Claude nyamara wabonaga ko ifite ikibazo hagati mu kibuga. Ni mu gihe ku ntebe asimbura haricaye Ndikumana Dani Innocent Chuti ndetse na Ndayishimiye Dieudonne yewe na Ishimwe Jean Pierre. Kuri uyu muri uyu mwaka w'umukino APR
ya PLC itsindwa cyane mu gice cya kabiri bikaba byaherukaga kuba kuri Pyramide Marine FC ndetse na Musanze ibi nabyo biri mu bituma hibazwa ubushobozi bw'uyu mutoza mu France bivuga ko ahembwa miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda ku kwezi ikipe ngabo z'igihugu izasubira mu kibuga mu mukino wo kwa mu kibuga kwa gatanu ikina na aho izakira Mukura Victory Sport mu mukino w'umunsi wa karindwi wa shampiyona uzabera I Nyamirambo saa 10 ibya karibi mwerutse mu byagiye biranga uyu umukino birumvikana akaba ari inama gikorwa ubuyobozi bw'APR Football Club bagana kuri uyu mutoza Thierry Hotel bigaragara ko ubuyobozi bw'APR butishimiye umusaruro w'uyu mutoza wa ekipe ya APR Football Club Thierry Christophe Roger ndetse nibyo ari kugeza kuri ekipe muri rusange ese iyi nama iracura iki ese bibaza gutanga iyihe sura ese biraza kugenda bite kuri APR Football Club no gihe kizaza munyemerere dusohore ku yindi nkuru iri kuvugwa muri APR Football Club ngo birumvikana twatazajya tubahereza byibura n'ikiganza gifite iminota ijana 15 ariko twabaye amakuru yose cyangwa se amakuru afatika kugira ngo mubone byinshi bitandukanye kandi byinshi biba bifite uburyohe kandi bigezweho ni imyugariro ekipe ya APR Football Club ariko akaba ari umukino ukinaga mu kibuga yugarira bamwita yumva Irishad yamaze kubagwa akaba ariyo update hari muri aka kanya ni mu gihe Nshimira Imana Sumayel Picu nawe na Shaibuba bamaze kuba abagaruka mu menyitozo Nyumva Irishad ukina mu kibuga hagati yamaze kubagwa imvune yo mu ivi yari amaranye igihe kuri uyu wa mbere w'icyumweru w'iki cyumweru tariki ya 9 nibwo uyu mukinnyi wari umaze igihe adakina yabazwe imvune yo mu ivi ry'iburyo yari amaranye igihe uyu mukinnyi akaba imvune yarabagiye mu bitaro bya gisirikare I Kanombe bikaba byaragenze neza kuva mu mwaka w'imikino 2023-2024 watangira ntabwo Irishad arakina Perso n'umukino n'umwe kubera imvune yagize umwaka w'imikino ushize yaje gukira ndetse atangira ariko nyuma za kongera gutonekara mu ivi nari nabyo byamuviriyemo kubagwa uyu ni umwaka wa gatatu wa Irishad muri APR yarageze amahirwe yo kubona umwanya uhagije wo gukina muri ikipe yagezemo avuye muri ekipe ya Marine Football Club akaba ari ibyo ngibyo bihari mbabwira nti mukomeze mugire ibihe byiza na nabashimiye gahunda